그거 내려놓았어, 가더라고요. 와, 그래서 내려놓고. 너무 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 힘든다. 야, 이제 투부가 고야라 샤시. 아리코 이진이 진다기 고라 지카와 나지테메르자 그제르즈 나나. 오고이 소지 메시. 마나차나 고헤. 셀렉 TV 쇼. 아고 트웨트라 트루구사 우샹쿠만가오 투투노 우젠도 테인가호 이진 아나카 오르지로 아가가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 가
kugera mu bibaho akaza cyane ndi njyanye neza byagura nigishe nabandi noneho tube twakora na shop nini cyane tujye tune export hanze mu bantu duturanye kuko imitako nta hantu idakeneye urakoze Yeti arakoze cyane ubima na Fabrice mushizimana yarize Dufashe gusitutse ahantu gatoya turebe ku ruganda zimeze aha ngaha turushije umwarereze umunyamugeni igihangano cyanjye nakoresheje mu buryo bw'irangi n'ubushushanyo ushaka kwerekana ubucuruzi bwambukiranya imipaka ariko ahanini nabwo nibanda no ku mahoro wenda wagiye harimo amasena atandukanye mo hano ahangaha murabona nagerageje guhuza imipaka ibiri urabizi akarere kacu ka Rusizi gahuza imipaka ibiri hari umupaka w'u Burundi n'uwa Congo kandi ku bucuruzi bwambukiranya imipaka ndabizi neza ko iyo mipaka yose turayikoresha so urabona iyi sena ahangaha igaragaza umupaka wa Rusizi na Congo hano nashatse kugaragaza umupaka wa Rusizi na Burundi ngira ngo wenda murabibona n'amadarapo hano ni mu Rwanda hano ni muri Congo noneho mpereye kuri sene y'amahoro uri kubona hano hari abantu bari kujya kwiga murabizi neza ko hari abana bajya bava mu Rwanda bakajya kwiga muri Congo kandi ntago wafata abana bawe ngo ubohereze ahantu mudafitanye amahoro cyangwa biki so urabona hano ku mupaka hari abantu bari kujyanayo ibicuruzwa abandi bavayo amamodoka agenda ndavayo nahangaha hari abari kujyanayo ibicuruzwa abandi bagenda bagaruka so hano ni kuri gasutamo aho abantu babanza guca kugira ngo bagende mu buryo bwemewe mu buryo buzwi bafite amahoro ku buryo bagira ikibazo bamenya ko nyine yari yagiye mu gihugu runaka yagiye gukora ikintu kizwi so igihangano cyanjye n'ikintu nashakaga kwerekana yangwa uri kubona muri uyu muturage uri mu mazi ari mu bwato arimo arasuhuzanya n'undi uri muri Congo bivuze ngo nyine ni indi sign igaragaza ikintu nakita nk'amahoro muri make ni
iki gihangano cyawe aramutse yifuzwe ko kimanikwa ku mupaka umwe ukurikije uko kimeze umuntu cyamanikwa hehe cyamanikwa ku wa Kongo wa Kongo gute impamvu ugiye kureba wenda nk'ahantu nibanze cyane ugiye kureba sene nyinshi zikubiyemo hano nkeka ko ariho hantu zigaragaza cyane urabona I'm going to go to the next one. Urumva rero ko ubucuruzi bwambukiranye imipaka kubera ko turafata tukagura indodo twarangiza tugakoramo ibingibi bamara gukoramo utuntu dukapu twarangiza tukatubahereza hari n'utudonga dukora kuko ushyiramo inyanya wazi yari inyanya dukora mu ntuza mu migano cyangwa uburanga ukabasha kuba mwadushushanya nkabiguhereza ukabimushyira warakoze ibibona ariko mu rwego rwo kuza kurushanwa hano njyewe nagendeye ku nsanganyamatsiko baduhaye insanganyamatsiko y'uburyo ubucuruzi bukorwa bwambukiranya imipaka navukiye mu muryango ukennye papa we nta bushobozi yari afite bwo kumwishyurira ishuri bigiye biriho baragenda bajajinga ariko nagiye gutambika noneho umwana aza kugira ikibazo agira ubushobozi bukeya bwo kudakomeza amashuri yiwe ibyo birimo hano papa wiwe ajya kuguza umugabo wari baturanye wakoraga fraude amafaranga noneho arayamwira umwana abura ukuntu abigenza arababara cyane nitwa Irakiza Erineste nkaba ngiye mpagarariye ku ivugurura urubyiruko gukora ku rusizi rwa mbere n'urwa kabiri gushushanya naba rero turi kumwe tugiye kuprezentinga ibihangano byacu wumva utekanye ufitemo igiti cy'igihunga igishushanyo cyacu ni ibishushanyo bine biri kuri taburo fotojeni yaza akabisobanura murakoze nitwa Mukadufashe Ingabo Ange ibishushanyo byacu murabona twari turi kugaragaza impamvu wenda mu bijyanye n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka ushobora ingaruka ushobora guhura nazo ucishije mu nzira z'ubusabe binyuze mu mazi ashobora guhura n'impanuka akaguhama ibicuruzwa yaranduye bikagenda akagomba amafaranga yakoresheje ajya kubikura mu gihugu runaka yagiye kubikuramo aho yabiranduye mu buryo butemewe mu biyaga bigari nk'aho ni ubucuruzi hamwe n'abandi bakora gukora no mu rubyiruko hano izindi ngaruka biragaragara hano munsi arebye kuba igihangano kirimo ubutumwa buvuga ko ubucuruzi bwambukiranya imipaka nk'abandi ko yarabikoze biri ku manota atanu kuba harimo amahoro kuri aba bantu n'ubundi bahuriye ku mipaka biri kuri atanu umubano mwiza hagati y'abaturage ba CPGL atanu gahunda ya mupaka shambaleti porojegiti nayo ni atanu ubumwe mu batuye iyi mipaka nayo ni atanu hanyuma hakaza no gukunda akarere kacu k'ibiyaga bigari biri kuri atanu umwimerere w'igihangano nta gushishura bifite atatu atandatu no kuba ari cyiza gusa bifite atandatu yakoze cyane ntabwo ushushanya ntabwo ari ibintu biba byoroshye ngendayo emanuweli kabisa uyu nguyu afite agashushanyo kariho umwana unyonga igare nabonye hanyuma rero undi bari kumwe ku mwanya wa kabiri ni uw'abato jihadati kuki ari umukobwa n'umwana w'umuhungu
Ibintu bakiri muri kumbaho ni umama. Ni ukuvuga ngo aba bantu babaye ba kabiri ni ibihumbi ijana na mirongo itanu. Amazi menshi. Kuri buri muntu wese. Amazi menshi kabisa. Arwaye iyi na jihadati. Iyi ni ya jihadati ngiyi. Kuraje kabisa, kuraje mwese. Rajawe jivaye kabisa. Usage Emmanuel wawe. Hanyuma mufate amafoto bajye ku muyobozi ku Imana iti gutoka mbuga amazi menshi kabisa iti muyobozi ku kibaya cya Bugarama igihe ko umuce umeze neza badusuhuze ku muyobozi kabisa mwana kugira ngo Reka tubahe amashyi cyane.